Gukina nanjye ubundi uri gukina nanjye, ngewe nkukupita noneho mpita ngewe urwarwama. Ndashima ko wampaye urwara. I want problem. Wankubita none se njyewe nikoreye amagi? Ubundi wateze imodoka cyangwa ugatega agataro gato, ubundi uramwaye uba muri Sinajya kugatega karindagira we n'amaciro. Mbe nyuma. Ngo? Mbe nyuma. Njyewe nkuri inyuma. Zaha. Kasongo yeye. Mu muhanda. Mumbali nanga. Umumotari aza Kasongo mbona wewe. Akagutwara akakujana iwawe. Atwara imbeba mu menyo. Wowe wayitwaramo. Ndakujomba, uri kumenyera. Ndanjomba. Uri kumenyera. Ntasoni. Uri Wajurangwa kumenyera. nkeya ese gusoma wenyine? Gasome basi. Hello. Uwo ni umusururu. Wari wenyine. Umusururu. Wari rwegetse. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe. Mobali nanga eh. Araza gutware. Vuga gake gaturika windohera. Ninde wo guturitsa? Yego moto. Ararwaye. Wambuye imbere nyamoto, wambuye imbere. Ararwaye, ashaka kuja muri CHUB. Niko. Kasongo yeye. Uri mu kazi. Mobali nanga. Uri mu kazi. Ugira akazi keza, dukunda sanga abamotari. Ahandi urakata Kibungo ya kabiri, ukata Induba. I want problems. Ukubita mu biguti, ukubite ukubite hamwe mu rwimbo ruzamuka. Hamwe mu rwimbo rukasemo hasi, ukazamuka ugakubitamo mu bigutiya, ukazamuka ahantu hari akavumbi kenshi cyane. Niwo wari. Warusengereye. Koresha bwangu tebuka. Birigita murangira inzira za Aya bugufi. Magi kibura burya. Umva umara uje gucuruka ubwonko mu manga, uzamukire ku gikatikati, noneho usa nk'ukumva nzuti mu matarasi, urukumva. Tebuka yaku. Yakakupa amabere ya nyina. Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeye. Akabono. Ni ukuvuga reba igihe wahereye umpindaye, kandi umuntu yagusuye Yaje sha, yaje. Umuntu yagusuriye ntumwishyure, umwita ikiburane. Mota naribi singiki. Cyari bike. Gahore. Zuba ngusize agafondo. Reba. Agafondo ngusize. Reba ibintu bari, reba windugira mu matwi w'amabyo, windugiramo, windugiramo. Ninde ukuduhiriyemo? Uri gukubita ndanyagukubita n'inkura eze motari mbe motari none kazayitunga eze motari. Esanze Mota motari. Cyangwa ntabikoraga. Ni wowe bajyaga bavuga. Muje kunkubita se? Mota. Muje kunkubita? Uje uyicu. Uri mu kazi. Reba na Ndi motari. mu kazi. Motari. Keza. Ako namwabaye. Mwanywereye he? Babindi. Motari. Somye mota. Iki Ariko kintu kirazira cya- gutwara ibyo gutanywe. Motari umuntu. Kirazira Ninde gutwara ntwara? inzoga. Umugeza mu rwimbo ruramutangaza. Aho ntaho nzi. Hahandi baguraga igitabo cya turuwasi. Hehe. Gatobobosi. Ku isi ya cyenda. Umusaza, umusaza. Ku isi ya cyenda. Ku isi ya cyenda? Areka nzi isi imwe yonyine. Ku isi ya cyenda ntaguhaye. Iyi ngegera inywereye inzoga, ndagusiga intere, ndagusiga intere, ibintu byo Ntabwo mperuka kureba abantu barwana, murwane. Ndwana nande. Murwane. Reka nicare wo. Ibyo bintu bimeze nk'ibizoto. Icare hano. Arusaza nakuvuna. Uvuna nde? Wowe wowe wowe. Wowe si wandenza amavi. Tambika ayo maguru ameze nk'ayawe se. Ndakubwiye nyine, ndakubwiye ni parika. Si parika. Parika. Hasona. Motari. Urancanga. Rumbara. Nubwo waza Urancanga mu biguti. Ko nta mugozi mfite se wana umuntu atakeneye kumuhambira. Ninde? Icara nyakwicara. Uyu muntu yakwicara kuri moto akagenda. Aba ni umusaza. Nugutegeranye. Icare nyakwicare. Wakwicara ukata. Jewe na. Nunahire mu Rwanda. Motari ugiye. Utaza kumbangamira, iyi moto ni yawe. Iyi moto zirayijyana. None se dore rero ikibazo cye. Motari Ni ukuvuga ngo yayigize ndende mu bujakuzimu, mu butambike. Icareho bagutware. Icare. Agikubite. Ni gute mujya mumenyera njye muranzi? Agikubite. Bakubite cyane. Narukubita umusaza. Bakubite nde? Wowe. Bonyana yimbwa. Bakubite nde? Noneho ni buri mugabo ujya no moto. Wahamagaye motari nkubwira. Umugabo ntacyo. Abamotari mwabayemo. Ako mwigize ibi. Mwabayemo. Mwamwanyweye inzoga cyangwa Yego bungabanya umutekano bimeze bite? cyangwa bugufi wowe. Sinani mpambare Ugiye he? Ugiye he? Ngiye mu rw'imboro. Ugiye kujya mutega mwana kubise. Ariko none Asinze mumeze nkamwe mu mwajya. kuyanjye Kuyawe bite? kuyanjye yewe. Jye ntabwo ntwara abantu banyweye kwanza. Mufate inkoni yanyu. Rekura. Fata nigende. Kuyanjye moto urashaka ko nkubita jewe. Mutege indi moto, njye ntabwo nyamwana n'abasinzi. Moto irashaka ko nkubita kuyanjye noneho njyewe. Ntabwo ukubise se? Moto njyewe urashaka ko nkubita kuyanjye. Ushaka kudukubita. Ushaka ko nkubita. Ushaka gukubita nde? Moto. Nyine ni Moto. Umwanya umutwe. Rebere motari noneho. Motari noneho uretse tumwice noneho. Moto urashaka ko nkubita. Motari motari. Motari. Ariko nyine Motari ninde warenza amazi? Ninde wandenza amazi? Twitonze wowe. Inkoni ni iyanjye. Twitonze motari. Ntabwo natahaga nta nkoni. Motari arakwita. Muce bugufi. Icara Icara hasi. hasi. Icara hasi. Icara hasi. Icara hasi ku neza. Icara hasi ku neza. Niwe mbwira kuvayo. Niwe mbwira. Wakwicaye hasi. Niwe ndi icara hasi. Wakwicara. Wakwicara. Motari arakwita. Motari. Reka nkwereke ukuntu yicara. Wowe kutajya hasi. Uyu ni motari. Uyu ni motari. Mwajije Uratega moto cyangwa? None se si uri mu kazi? Umunyabagi we. Guma hasi mwana. Motari. Wataha ukaja kuryama. Mugore wiwe Urongera kumbangamira. aragutegereje. Urongera kumbangamira. Motari wowe. Urongera kumubangamira. Urongera kumbangamira. Niwe mbaza. Komeza ubangamire. Bisobanure. Ibyo nkubajije. Uretse gato mukubariza. Urongera kumubangamira. None se mbangama Mbangama nande wowe. Mwubahuke muze. Kumubangamira. Wowe turamubangamira. We muri murapfi. Oya mata we. Ariko kubangamira. Musaza. Motari. Mota. Muze icara hasi. Motari. Udaserera. Kugira ngo hari wandenza Motari amavi. noneho. Duhangane. Meze ko muntwiki. Duhangane. Nyine nakubwiye ngo tuje mu miti. Duhangane. Murabona ndi yezi. Duhangane. Nyine vayo, vayo, vayo. None ngwino, ngwino. Vayo. Mubanze Ariko muhange. ukabona umuntu yakwihoreye ukavuga ni muzehe. Mubanze muhangane. Reba. Oya. Akiri inkoni ya muze. Nta soni. Ntabwo njye nubahuka abasaza. Murabanganye Ariko uyu muze byo muhangane. Uyu ni umwana wawe. Oya. Eh. N'icurungu. Cyitwa ngo iki? Cyitwa Witwa nde? Winyitumaho. Witwa nde? Winera. Ababyeyi barabyara. Wakubyaye akazi ngo afite umwana ki? Neze moto. Nigire mu kazi kanjye. Ntwara. Mwe ntabwo mbatwara. Ngaho jewe nugira akazi keza. Eh, sawa muze. Wateze ugiye. Mwebwe mwana- Akazi keza. Wateze Mbese ugiye. Mwebwe mujye mukomeza musinde. Yesu aguha impanuka mu muhanda. Hanuke mu giti. Eh. Wicwe n'uburoro. Wenda Motari motari wateze Ubona ndarukubita. ugiye. Igihe wahereye unkubita Wowe Nasangiye nawe. Moto uyiconga. Fata urwana rwawe rukubite. Nimba wasi Esase ya ruri. Kuki ari gusindira kuri motari? Sibyo, reka nze ntambuke. Ugiye hese kandi ugiye gutambuka he? Ni umuhanda. Shaka kungeza mu rw'imboro. Aho ntaho nzi. Mu rw'imboro Mu rw'imboro se uje kujya mu rw'imboro utaye umugore wawe kubera iki? Ngaho. Ubwo se mubayeho gute? Igende. Ese ni gutya muhora? Keza rero. Ndangira abantu barinda. Basukamo muri tu. Manywa. Ndangira abantu barinda ya moto. Ntaho nzi. Indaya baraziciye. Ndashaka umupfumu. Baragufunga wowe. Arashaka. Umuntu ugura indaya baramufunga. Ndashaka. Gahereka arabanga ashaka gusasa. Wagiye kurera rwa Dansiyana. Gasiya. Wa mukecuru. Mama wa mama wawe. Birangiye, oya. Nyina wa nyina yitwa Dansi. Kome. Komera. Kome. Yes. Mata ubwo rero ugira urugendo rwiza batsinda. Yahokanye mu mwobo. Uri mu biki? Yahokanye Kandi mu mwobo. Ntabwo ndi mu kazi, ntabwo ntwara abantu banyweye. Oya, buretse. Oya, ntabwo njya ntwara abantu banyweye. Uranjangaye. Uranjangaye. Ese icara neza, wakwicara neza. Waretse. Nyine wakwicara neza, nta soni wari unsizemo imvura. Nta mugozi mfite ngo muhambire mumuvaneho. Motari mwarungeze mu bigufi. Bakagutiye ubusa. Aje mu Bubirigi. Motari. Sinkamuhambira. None umugozi Se nk'umuhambira muhambirize nokora ndamuhambira gute? Cyangwa cyapfuye. Wapfuye. Utahahe? Iwaba ni hano haruguru ukase muri gobyore. Muri ngo byore ntaho nzi. Urakate. Ntabwo moto igerayo. Nkunga moto ntabwo igerayo. Urakate ndoba. Ntabwo ugenda. Twumvikane. Ujya i Remera uhita ujya i Nyamirambo. Nyine katwumvikane. Pasiporo hamurangiye. Mvire kuri moto. Ni mushyashya nawe ntabwo mpazi. Moto. Njye ni mushyashya i Kigali, ntabwo mpazi. Moto si iyanjye. Wayiguze se warayiguze? Moto si iyanjye. Moto si iyanjye. Abantu baranywa bakakomeza bakanywa n'ibibito. Kuko nta kintu kirimo. Have mota, none se ugiye kutwambura? Amuze, ntabwo nakubashye. Ntabwo nakubashye. Uradutwara, ntudutwara. Uradutwara. Kubita icyo gicucu cyawe. Vaho. Vaho. Kakwe muri we. Umusaza wanjye uje. Uko se bimeze bite moto? Muzeba ya nkoni nkwereke. Kubita urwana rwawe. Moto jyana moto. Zana iyo nkoni nkwereke. Jyana moto yawe reka nitaye. Muri tu. Nkabikuraho. Ndavuga ngo zamuka. Taha iwawe. Ngiye kwiha akazi mbacyure. Motari. Motari mba nkubwire. Mbese inkweto yanjye yabanduye. Motari arayikwiye. Moto urayikwiye. Moto kuba yacunciriye inkweto, mbese ubwo ndatanambaye nyine nawe bireba bireba rero umuntu yavuga kabana abantu bajyana moto. Nakubashye kuva kare. Uri mu biki? Ushaka iki? Motari waciye Nyine urumva ushaka inkweto. iki? Motari uca inkweto urayirika. Inkweto zawe ziri. Reba ikinyuzi ukuntu kigize. Inkweto zawe ziri. Reba ikinyuzi dore inkweto zacu. Inkweto ziri. Motari rero mba nkubwire. Motari ibintu ukina nabyo ntabyo uzi. Inkweto ziri. Ukubite cyangwa ukubite mu kanwa. Njye cyangwa inkweto zanjye. Inkweto zawe zanye nkora inkweto hano hari uruganda uri kuhabona. Aho nyweye ibiki? Uri Wanyweye itabi wowe unywa urumogi. nawe Urumogi rukura he? uzabibaza iwanjye. Reka mbareke nigendere ko yewe. Ujya hehe? Ujya hehe? Ujya hehe motari wowe uri Ese moto yanjye iri hehe? Moto yawe ntabwo Moto nzayiha. yanjye iri hehe? Moto yawe ntabwo nzayiha. Uze moto yanjye muyishyize hehe? Moto yawe ntabwo Moto yanjye nzayiha. muyishyize hehe? Moto yawe singiyi ku moto. Moto yanjye iri hehe? Singiyi ku Moto mutwe. yanjye iri hehe? Singiyi ku mutwe hano. Moto yanjye iri hehe? Ahubwo iki kintu cyarasa. Moto yanjye muyishyize hehe? Urabona nayiriye. Moto yanjye muyishyize hehe? Yagiye. Nayiriye si. Yagiye. Ubwo bikirama.